Yego sha, bimeze bite aho ngaho se? Shaka twebwe muri Kigali ibintu byanze neza neza, biranze pe. Kigali tugiye kuyivamo. Hey, iyi mbwa yo nindera. Buretse gatoya sha, buretse gatoya, ndabona hari ushatse kumbwira ibizima. Yo boy. Bimeze biti? Ni fresh. Biragenda. Nta ribi. Wareka gute? Sha, ni fresh pe. Wareka nkakubaza akantu. It was at Shaka this nta mwanya moment he mfite. knew. Yego, ku mwanya we ntabwo Fucked up. wabura kabisa. Ikibazo kimwe ni amafaranga 500 ngaho mbaza. 500 yose? Ntabwo yose nayaguha. Reka genda. Wapi. Ngaho nta kibazo, uba wikomereje, sibyo? Ubwo turi kumwe. Yo. Nta kibazo, reka nkubaze ndayaguha. Ikibazo kimwe ni amafaranga 1000. Ngaho ngwino, ntacyo. Ako siko urimo kongeza buri kanya ra. Genda upfungire hariya ahubwo. Genda uhampfungire kabisa. Koko. Niko. Ako byagendaga. Oya, nta kibazo, byagendaga Uri rasi. kongeza amafaranga buri kanya, wowe urabona byavamo? Oya, niba bitavamo wikomereze rasi. Nawe uba urimo kugora umuntu. Basi gira nka turuwasa. Ikibazo kimwe ntabwo ari ibintu birenze. Oya, ni inoti y'1000 ahubwo, tangira umbaze, mfite umwanya mukeya. None se ugitangira gukora umuziki byari bimeze bite? Ngaho nyumvira nk'ikibazo mbajije kweri. Byari bimeze bite? Ntabwo byari byoroshye. Nanjye vuba ndumva nshaka kujya kurikodinga. Amafaranga 1000 yiyanditse. Oya, wapa, ariko se nawe shyiramo imiyaga rwose. Nshaka kujya kurikodinga nanjye nkaguha imizigo mishyashya. Urashaka nkurangire kuri studio se? Kuri studio? Eh. Uzajye ahantu bita i Cyangugu. Cyangugu se? Ko numva ari danger, kereka tujyanye. 2000. 2000 byose man? Eh. Sha, nawe uragoranye pe. Oya, nta kindi kibazo mbaza. Sha nyine tu, gusa numvaga nshaka ahantu hari agasitidiyo hafi n'aha najya kurikodingamo. Uzajye mu bishanga. Mu bishanga se? Eh, Nawe ko numva uri mubira. 3000. Ayayayay, aho hantu ko numva nahona. Mu bishanga se? Eh. Urashaka naho makurangire? Sha, byarushaho kuba byiza. Ni 4000. Uzamanuka muri ka kayira ko muri Nyarugenge, umanuke hepfo Induba, nugera Induba wambuke Ikangiryi. Ayayayay. Ibihumbi bingahe? Nawe nta nubwo ubaho kabisa. Ibyo bihumbi byose. Aha, Ahubwo binkorere vuba vuba niba nta kindi kibazo. Kuyabona inaha biba bigoranye. Oya, niba nta kindi kibazo ubwo binkorere nyine, ubwo ibindi tuzaba tubipanga. Ikosa nyine nagukubita nka turuwasa z'icyo kibazo mbajije, ibindi bikazaza nyuma. Ko numva tugiye guserera serasi. Wapi, nawe ntabwo byakunda. Mu byo twavuganye se nibyo ngibyo byari birimo? Ko numva dushaka guserera. Cyane danger kabisa nyine tu. Ngo nta kindi kibazo cyakugenzaga koko? Sha, ntacyo, ndakeka ari icyo ngicyo. Ngaho nyumvira nk'ibibazo rwose waruje kumbaza. Nta kibazo, nyishyura wikomereze, tuzahuza ikindi gihe. Ikibazo ntabwo nagendanye, ari kuri phone. Nta kanda akanyenyeri. Phone ntabwo nyifite hano. Kandi twabanje kubyumvikana yuko uranyishyura ikibazo kimwe 1000. Kandi njye nakubwiye ko ndi buguhe turuwasi.